been a foot so long, I guess it's time for me to just like the sun, light up the air, you light up my life. N'amahirwe kuba mufite sinabona icyo mpinganya mu buzima. Wenchiri rubumbi 50 kuri momo urumva narengejeho dutatu none se urumva nakuremye wa kintu he kandi buri murazana ubuswita mane to sunday zagukore ruhande wo zagukunda from monday to sunday.